Mw'abantu mwe, ngo buriya n'umurozi arahinduka mukibera inshuti, kuko n'ubundi nawe ngo aba bisanzwe nta mutima mubi abikorana. Uyu munsi rwose nibwo muri episode isohotse Agahinda k'Imfubyi season ya kabiri, episode 65, habayemo impinduka muri ino filime nyarwanda. Njye tubana ni Tumusifu Jarvis kuri channel yacu Films and Cinematography, cyangwa se Films Rwandan Films. Ni channel nziza yahawe umugisha n'Imana. Icyo ngusaba wowe ugeze aha ngaha, kora subscribe, ubundi nkwereke utuntu tuzajya twikorera. So noneho muri ino filime yasohotse, isohokanye ingamba, isohokanye udushya, aho harimo urwo bita rwose mumenyere nko kuri Derrick aganira na Kazuba. Uramubona amubwira ati: "Ikibazo rega ntabwo ari njye ikibazo, ahubwo ikibazo si Sina, ahubwo maje kubona ko harimo ikindi kibazo." Kazuba rwose abwira Derrick ati: "Derrick, mbabarira umbwize ukuri, n'ubundi ko nsigaye mbibona rwose." Derrick amubwira ati: "Nyumva." Derrick agacishamo akanamuhamagara Kazuba Sine, kandi atari Sine bari kumwe. Ubwo sinzi ikibazo njye byishimo. Wakwibaza ati: "Ese iyi filime izarangira gute?" Kuko Derrick uri kubaza umwana w'umunyarwanda Kazuba, kandi ari umukobwa mwiza umukunda cyane, biri guterwa n'iki? Hagati aho turebye ibindi byaranze ino episode, Sine na Derrick, Derrick abwije ukuri mama, aramubwira ati: "Mama, rwose ntabwo nakunda umuntu utandimo, njye nikunda Kazuba, ibintu bya Sine ntabwo mukunda, nta rukundo mufitiye." Nawe wakwibaza ngo: "Ese Kazuba, sorry, Sine yareka abandi bana bakikundanira ko bamenyanye mbere atari yanamumenya?" Derrick akunda Kazuba na Kazuba aramukunda. Sine rero niyo mbogamizi y'iyi filime, niho amatsiko menshi ari ku banyarwanda aho nkurikiye. Rero uno munsi bikaba byabaye na byiza, nibagiwe kubabwira indi nkuru nziza cyane rwose. Iva ateye intambwe mu yindi asaba Derrick imbabazi. Ni ibyishimo cyane, ni ibintu byishimye cyane. Reka nze ubundi tuganire kuri ibi bintu birambuye neza gatanu ku kandi. Wowe kigera aha ngaha rero, nakubwira ngo kora subscribe kugira ngo dukomeze twibanire neza. Derrick rero, nyuma y'aho Kazuba rwose amaze kuvumbura yuko atari Sina ikibazo, ahubwo hagati ya Derrick na Kazuba urukundo rwabo rurimo ikibazo, aje kubwiza Derrick kuri ambwira ati: "Derrick, nyarurira umbwize ukuri, kuko mba mbibona yuko hagati yanjye nawe harimo ikibazo." Gusa njye ntabwo mba mbona ikibazo kiri muri izi episode yabo. Ubwo byaherukaga rero, murabizi ko muri nka episode ya kabiri, season ya kabiri, EP 54, urayibona aho ngaho rwose kuri screen yawe, Kazuba yarameranye neza na Derrick. Gusa Derrick nawe yari yishimye ko, oh, sorry, mba ndi kuba mba nacangamukiye kubera gukora video nyinshi ku munsi. Gusa umuntu ntabwo yabura kudafata iminota nk'itanu. Murabizi ko muri ino minsi ndi kubaha iminota 5 yo kuganira kuri filime yacu cyangwa filime zacu, harimo Umusore w'Umukire, Urw'Ibanga, Inzira y'Umusaraba ndetse n'Agahinda k'Imfubyi. So rero tudatinze, urabona ko ibyo narimo nkubwira nka season ya kabiri, EP ya 54, Agahinda k'Imfubyi, Kazuba yaramenye neza na Sine, naho Derrick yaramenye neza na Sine, naho Kazuba ari mu gahinda gakomeye cyane. Iva nawe yari arimo gupanga imipangu rero yo gushaka ngo guteranya Derrick na Kazuba. Gusa nubwo bitaje kubahira, Iva amenye ko nonaho tuvugana Kazuba na Derrick batatandukana, ahubwo atera intambwe yo kubasaba imbabazi mu rukundo rwabo, ati anejejwe no kuzabona bo bakomeza kubaka urukundo rwiza kandi urukundo ruzaramba, ruzamara igihe kinini. Ni ibintu buri muntu yakwifuriza umwana w'umunyarwanda cyangwa se umuntu akunda wese, kuko yajya mu rukundo n'uwo akunda, abantu bagakundana bakikundanira. Njye nkunda kubabwira ati: "Rero icyo naba nkusaba njyewe ni ukunsupportinga, nanjye nkaguha ibyo wifuza." Nimba ubona nta kintu nkuha, cyangwa se ibintu byanjye nkora bitakunezeza, cyangwa se hari aho binenga, wanyandikira muri comment. Ngiye comment nizo za mbere mba nshaka, ukambwira uko ubibona, tukiganirira. Murabizi ko twe tuza tuje kuvuga kuri filime ziri hanze aha. Ntabwo filime ari izanjye, nta nubwo nabigizemo uruhare, ahubwo njye ngira uruhare mu kubasha ko tuzumva kumva ahantu amatsiko ari, cyangwa se icyo twakwita nk'aho kumva aho filime izingitiye. Iyi filime njye mba mbona hazapfamo umwe. Njye mpora mbabwira ko bizarangira nka Sina aroze umuntu umwe, bizarangira aroze nka Kazuba. Kazuba nyuma aho EP yasohotse ejo hashize, Sine Kazuba rwose yababwije ukuri, yabwije ukuri rwose Jackie na Sine, yababwije ukuri. Njye rero nabwo ati: "Kanda subscribe." Nkunda kubarira umwanya, murabizi ko namwe mufite umwanya wanyu, igihe cyanyu ko muba mukijera, kandi nanjye mufite byinshi byo kwitaho n'andi mavideo n'ibindi biganiro mushaka gukora byinshi. Ukaba bwati duremo video za bye. Ciao ciao, Imana ibarinde, mugire ibihe byiza, ndabakunda.